Dr. Inshuti yakomeje kwandika agira ati sinari nkibasha kumara umwanya na muto ntari kubona kuri Sheja. Umutima wateraga umukumbura buri kanya nabaga numva naba ndi iruhande rwe nubwo ibihe bitari biri kubyemera, ariko amarangamutima yo yari ari guhatiriza kumubona, kandi sinari nzi kuburana n'amarangamutima yanjye ku buryo nari kwanga kujya kumureba. Sinzi uko nasobanura ubuzima Isheja atarimo, n'ubu birangora kandi hashize imyaka igera kuri itandatu namubonaho, ubu hasigaye imyaka ine ngo ndangize igifungo nakatiwe, iminsi ndayibara ariko ntigiva hiri. Iyo ndi mu rukumbuzi mora nkumbuye Isheja, umunota umwe mba mbona wabaye umunsi wose, sinjya mbimenyera nk'uko bagenzi banjye bo babimenyera. Nkuraho umunsi umwe ku wundi ariko igihe gisigaye nubwo ari gito ku gihe gishize. Sinzi uko urukundo nkunda Isheja ruba ari umunsi, kuko mpora mbona igihe gisigaye ari kirekire. Sinjya uzabona umunsi ugeze nkakingurirwa amarembo y'izi nkuta amazemo imyaka itandatu mporwa n'urukundo nakunze Isheja. Uwo munsi njya nkutekerezaho nkabona n'uzagira, nkabona izuba riratinda guha umwanya ukwezi, ukwezi nako nkabona kuri gutinda guha umwanya izuba. Ni umunsi umeze nk'inzozi nari narota, ni umunsi uzaba usobanuye byinshi kuko amaso yanjye azaba yongeye kubona kuri Isheja. Ndabizi ko nzasanga yarashatse umugabo ari we irakiza nyiri ibitaro nakoragamo. Ibyo ntacyo bizaba bintwaye, kuko nubwo yamukundaga ntiyamukundaga urukundo namukunze. Niyo yamuhoza ntiyamuhoza amarira angana nk'ayo njye namuhojeje, nubwo yamenya amagambo meza ntiyamubwira amagambo aryoshye nk'ayo njye namubwiye. Nubwo nayamubwiye atabasha kuyumva cyangwa kuyasobanukirwa, ariko nayamubwiranye umutima wuzuye urukundo. Ahandi mpora mfite icyizere ko Isheja akinkunda nubwo urukundo yankunze atari azi kurusobanura. Sinjya nibagirwa igihe yabumbuye akanwa kakambwira kankunda. Iyo mbyibutse biba bimeze nk'inzozi ndota amagazi, nuko nkamwenyura abandi hafi bakibaza impamvu yako gatwenge, nibamenye ko nongeye gusanganirwa n'irwi ry'Isheja rigira riti ndagukunda. Iryo jwi riza rimeze nka nyiramubandi riba ryisubiramo, ari nako rinsubiza mu bihe by'ubushyuhe nabaga ndimo igihe Isheja yaramburaga amaboko yakamubera. None ubu hasigaye ubukonje buruta ubwo mu butita, ubukonje busobanura urukumbuzi rwinshi. N'iyo ndose ubwo bushyuhe bw'icyo gihe inzozi ziranseka, ntizituma nishimira uwo mwanya zimbwira ko ndi kurota. Izi mpapuro mpora nandikaho ibyanjye n'Isheja nazo ntizimara irunga, ahubwo ziramunkumbuza, nazo zifatana wino zikampindura umusazi muri izi mfungwa. Buri wese aba afite icyo amvugaho, abandi babanseka bakandyanira inzara bagira bati murebe umuvuzi wavuraga abafite uburwayi bwo mu mutwe, none akaba afite ubwo burwayi. Babivuga bakanseka bantunga intoki, nanjye nkabanyuranaho inimba nk'abasubizani. Namwe muri Rwanda muzabona nkikomereza mfite imizigo y'agahinda kanjye mu ntoki zanjye, nyerekeza ahiherereye nkakomeza kuganiriza impapuro ishavu riba rishingura umutima. Sinzi impamvu nandikiye inkuru yanjye n'Isheja gusa umutima uhora ukururwa n'ibiki, binsaba kwandika ibyanjye wenda wasanga nanjye nzagera aho nkagira uburwayi bwo mu mutwe nkibagirwa ibyanjye n'Isheja. Ibyo byahise simbyifuza, kuko inkuru yanjye n'Isheja ni igihango cy'urukundo rw'ubuzima bwanjye nabayemo, ndetse n'urwo rukundo rukaba inzozi narose nkaba narazibayemo. Nindamuka nibagiwe wowe uzasomeye inkuru ntuzabyita umugani waciwe n'ibisekuru, uzamenye ko ari inkuru yabayeho mu gihe kimwe ahantu hamwe wowe utari uhari. Ibindi kwandika none ndabyandika n'intimba nyinshi, ndabyandika nshaka igisobanuro cy'ubuzima nabayemo ahahise, ndetse n'ubwo nzaba mahazaza, ubwo nzaba ntemerewe no kwitwa umuvuzi, kuko ubwo bubasha nabwambuwe n'inkiko mporwa urukundo nakunze Isheja. Imyaka myinshi namaze nigira kuzaba umuvuzi w'indwara zo mu mutwe yose bayipfushije ubusa, bayifata nk'itarabayeho kubera urwo rukundo nakunze Isheja.
imyaka y'igifungo nishira sinzaba ndi umuvuzi, ndetse n'imidari yose yasobanuraga ibihembo nahawe yose barayitwaye, nta kintu na kimwe gisobanura ko nabaye umuvuzi uretse abarwayi navuye bo bakimbuza ku mutima. Abo barwayi nababonye ku munsi w'urubanza bari buzuye amarira ku maso yabo, basobanura ko ndi inyangamugayo. Mu rukiko ntihakora amagambo, ntihakora ibigwi, ahubwo ibimenyetso nibyo bisobanura ubunyangamugayo bwawe. Iyo ibyo bimenyetso bitari mu ruhande rwawe, uba uhuye n'ishyano. Amagambo asobanura ukuri kwawe arirengagizwa, nawe ugatangira kwizera ko uri umunyabyaha, kuko umushinjacyaha aba agushinja nk'aho mwakoranye icyo cyaha. Arambura ingingo imwe ku yindi asobanura icyo amategeko aba ateganya ku byaha ushinjwa. Imbere y'abagabo bambaye imyenda yirabura, ibiba biri kukubaho aba ari inzozi, nyamara wowe ubifata nk'ukuri mu mutima wawe. Ariko nta muntu uba uhari ngo akwizere ko ibyo uri gusobanura ariko kuri kudakuka. Nari nshagawe n'abantu benshi gusa barwayi nafashije mu rugendo rwabo, sinzabibagirwa nk'uko nabo batanyibagiwe. Babaye mu ruhande rwanjye muri iyo minsi, ndetse batanga ubuhamya ku bunyangamugayo bwanjye. Uburemere bw'urukundo nakunze isheja bwarutaga ibimenyetso byose byari biraho mu rukiko. Sinzi niba gukunda cyane ari ryo kosa bashingiyeho banyita umunyabyaha, kandi niba ari icyaha n'ubu nagisubiramo ndetse sinagisabira imbabazi. Wenda najyanwa mu yindi gereza irutiye, iyo ngiyo nayo nayijyamo nezerewe kuko naje muri iyi nezerewe. Ariko sinjya nibagirwa indoro y'isheja yandebaga kuri uwo munsi atazi ibiri kumbaho, adafite uburenganzira bwo gusobanura ibyanjye nawe, kuko yari yazanywe ari umurwayi urwaye uburwayi bwo mu mutwe. Amagambo ntawe ari kuyizera, gusa iyo ahabwa ijambo akabasha kuvuga nawe akaganira inkuru yacu, nta kimenyetso cyari gutsinda urukundo namukunze. Abarwayi navuye bari barize amarira atagira ingano, bavugira rimwe bati muganga wacu ararenganye. Bo bari bari mukuru, ariko ibihe ntibyari mukuri kwabo. Ntawuburana n'ibihe, iyo byakugeneye akebo k'amaganya nta biganza byagasunika ngo bikagukize. Nta kindi uba ugomba gukora uretse kurambura amaboko yawe ukakakira, ubundi ugategura umutima wawe ukihanganira iby'ibihe bikugeneye. Nari mvuye kureba mu nguji tumaze guhana umunsi wo kuzasubiramo umukino wacu. Ibihe yari arimo byari bigoye, ariko twagira yari araho ngo amufashe yongera abe umwana umuryango we wishimira, ndetse abe urumuri mu bandi nk'uko se ari byo yamurereye. Ibiyobyabwenge yari yaranyweye byari byaramukuye ku rutonde rw'abantu ku bantu igihugu gitezeho umusaruro w'ahazaza. Nari ndi kwerekeza aho isheja ari, mubona ari gukina n'abandi barwayi. Kumubona yishimanye n'abandi byaranyuze, kuko nibwo bwa mbere nari mubonye ameze atyo kuva yagera mu bitaro byacu. Nahagaze ahirengereye, noza amaso yanjye ndi kumureba, ndetse umutima wanjye uramwenyura. Kumubona akina n'abandi yari muzima, nibutse inshuro nari imperutse kumubona ari kumwe n'abandi. Yari afite agahinda ari kuririmba indirimbo yashinguraga imitima y'abandi barwayi. Umwe yateye umupira cyane uraza ungeraho, nuko isheja aza kuwufata yaje yitonze. Abarwayi bose bari kumureba, bamwe bamusaba kwihuta ngo amaraso yabo adakonje. Narunamye mfata umupira ndawumuhereza, nuko aranshimira. Isheja ntiyari ari kwibuka uwundi we, habe na gato, nta nubwo yari ari kwibuka ku munsi wari wabanje yari yambwiye ko ankunda. Yarahindukiye akomeza gukina hamwe n'abandi umupira. Uburyo bwabo bwo gukina bwari busekeje, buri wese yatsindaga mu zamu ashatse kandi bose bakabyishimira. Batsindanye ibitego byinshi kugeza ubwo bamwe muri abo batangiye kunanirwa. Nuko umurwayi umwe areba aho mpagaze, niko kuza ansanganira ababwira ko bari kumwiba, aje kumfata ngo njye kuba umusifuzi w'uwo mukino wabo. Uwo murwayi yamfashe akaboko, nuko arantwara njyana mu bandi barwayi, ababwira ko ngiye kuba umusifuzi w'uwo mukino. Bamwe baremeye, abandi baranga bavuga ko nahawe ruswa ndi bubibe.
kandi mu mikinire yabo nta makipe bari bafite, buri wese yateraga mu zamu abonye. Habayemo akavuyo gusa, mbona birashimishije kubona abarwayi batigunze. Nabasabye gutuza aho gukina tukaganira. Nubwo bari abarwayi, nari nzi ko bafite byinshi byo kuvuga ndetse bakeneye inkuru zibaha icyizere cy'uko igihe kimwe bazaba ari bazima. Banyura mu bantu bemye batabaryanira inzara ngo babite abasazi, baranyumvira. Nuko no mu muforomo amazi arayazanaho mu kibuga, buri wese bamuha agacupa k'amazi. Nuko nicara hagati yabo dutangira kuganira. Buri umwe yari afite inkuru ye ariko atabasha kuyisobanura. Gusa mu biganiro nagiranye n'abo barwayi, nasanze bari baratakaje icyizere. Nubwo bafataga imiti ndetse bakemera kuvurwa, ariko ntabwo bari bizeye ko bashobora gukira. Nabonye ko ari undi mwanya ngo mbaganirire inkuru ibaha icyizere. Nubwo nari kubabwira muri rusange, njye n'umutima wanjye twari tugendereye isheja. Nabasabye kuntega amatwi, nabo barankundira. Abarwayi bo ku bitaro bubahaga abaganga cyane. Bari bicaye banzengurutse, nuko isheja azamura agatoki bose baramureba. Nanjye ngira amatsiko y'icyo agiye kuvuga, namuhaye ijambo ngo atange igitekerezo cye. Yansabye ko navuga amagaze nkareka gutera umugongo bamwe. Bamwe bakomye amashyi, abandi baramumwaza, ariko njye nagombaga kumwumvira. Nahagurutse mvuga ndi kubanyuzamo amaso y'umubiri, ariko amaso y'umutima yo yari ari kureba isheja gusa. Naratangiye ndababaza nti, ese mwese muzi inyoni? Bamwe barikiriza bati yego, abandi barahakana bansaba kubanza kuyisobanura. Isheja yatonganye n'abahakanye ko batazi inyoni, ababaza ukuntu umuntu yaba muri iyi si atazi inyoni. Abandi bakomeza kubaza inyoni icyari cyo. Nuko isheja batungira intoki mu biti byari birawo, abereka inyoni zari zirimo. Banga kumwizera, bambaza niba iby'isheja ari kuvuga ari ukuri. Biba bitangaje kubona umuntu mukuru ameze nk'umwana mutoya cyane. Uburwayi bwo mu mutwe ni uburwayi bugoye kubwiyumvisha. Ibyo abarwayi baba bakora ubibona bameze nk'uri kurota, ndetse utabyumva neza yabashihura akabagira ibicibwa mu bandi. Narebye ukuntu abagore bafite abana ndetse n'abasore bakuze bari kujya impaka bibaza ikinyoni ari cyo, nanjye numva nakumirwa. Ariko kuko nari umuvuzi, nari menyereye inkuru nk'izo mu bitaro. Nubwo isheja yari ari kubatonganya nawe, nuko yari ameze. Igihe yabaga arwaye ntiyabashaga gutandukanya ibintu bimwe n'ibindi. Yakoraga n'iby'umwana w'igitambambuga atakora. Nahosheje izo mpaka nemerera abo bantu ko ayo majwi bari kumva ari ay'inyoni, ndetse n'utwo dusimba dufite amababa bari kubona mu bitari two bita inyoni. Bamwe bazigirira impuhwe, barazishimira nk'aho ari bwo bwa mbere bazibonye, bashimagiza amajwi yazo. Abandi batangira kwigana izo nyoni, amaso yabo ntibongeye kuyandebesha, ahubwo amaso yabo yerekeje mu biti batega amatwi izo nyoni ndetse barazitegereza. Isheja byari biri kumutangaza kubona abantu bakuru nk'abo batangariye inyoni nk'aho ari bwo bwa mbere bazibonye. Isheja yarambajije nti, muganga, aba bantu bazakira? Uwari kumwereka ishusho ye yarwaye nibwo yari kureka guseka abandi. Isheja ntiyari azi ko mu barwayi bose dufite aho mu bitaro ari we murwayi wari urembye kubarusha. Yabajije ikibazo cy'umuntu udafite icyizere, gusa namusubije ko gukira bishoboka igihe nabo babigizemo uruhare. Isheja yarumiwe abihakana, ambwira ko niyo nateka ibuye rigashya abo barwayi batazakira na gato. Naramurebye ndamwenyura, musezeranya ko bazakira ndetse nawe agakira. Ubwo yari muzima yabonaga abandi barembye kumurusha. Imiterere y'ubuzima tubamo iragoye kuyumva ndetse no kuyisobanura, ntawabibasha. Buri wese abisobanura mu nguni aba ari kureberamo ubuzima. Abatari mu ruhande turimo baba barayobye, nyamara abatureba bakabona twarayobye. Duhora twitana ba mwana kuba afite ukuri kw'ibintu, duhora duhanganiye bamwe bashinja abandi kutagira ukuri.
ibinyejana bigahita turi mu rugamba rugamije guhindura bagenzi bacu ngo baze ku ruhande tuba turwaniraho. Intambara zarushijeho gukana ubwo barugigana badukanaga amadini menshi atandukanye. Idini ry'umwirabura risimbuza uruvange rw'amadini, ni uku kuri gucika ubwo buri wese aba ahagaze ku ruhande rw'ahamagara inshuti ze zisaba kumusanganira, azemeza ko ari we uri mu kuri, nawe ugitahiriza umugozi umwe na mugenzi we. Duhora mu mpaka z'urudaca, bamwe bashinja abandi kuyoba, abandi bagatonga agatoki ku bandi babita abanyamahanga, kandi bombi basangiye ururimi, basangiye umuco ariko ntibabashe kumvikana. Ubabwiye gusubira ku muzi w'umuco wabo ab'umwanzi, bamwita uwasigaranye ibya gakondo agahezwa mu ntiti z'ubu, abandi bakamugendera kure bakamufata nk'aho atari mwene wabo. Nyamara ukuri kwahozeho na mbere y'uko abo barugigana bandukana inzandiko zanditsemo amateka y'ahahise yo mu bice byo mu isi ya kera, bakadusaba kubyizera uko byanditse. Mbere y'uko mwene Gakara yirukanwe w'ukuri kwariho, abantu bagusangira batagupfa ngo bageraho kukurwaniramo. None ubu kwizera kwa nyako kwabaye kwanga iby'iwacu, uwanze bisekuru bye ndetse ntamenya n'inkomoko ye, uwo ni we mwizera wemerwa muri ayo mazu yigishwamo izo nzandiko zazanywe na ba Rugigana. Abo barwayi bamaze kureba inyoni, nuko bampa umwanya nkomeza mbabwira nti, ziriya nyoni mubonye ubuturo bwazo buba mu kirere, zizaha ku butaka zije guhaha ibyo ziririrwa ndetse n'ibyo zirarira. Umuremyi wazo azigenera igeno rya buri munsi, ariko ntashyira iryo geno mu byari byazo. Ziba zigomba kuguruka zikazaha ku butaka gutora ibyo kurya byazo. Nyuma yaho zikora umurimo ukomeye wo kubaka aho kuba. Kuriya mwazibonye zigira amaguru ndetse n'amababa zifasha kuguruka, ariko ntibizibuza kubaka ibyari zikoresheje umunwa wazo. Ziriya nyoni zizaha ku butaka zigatwara akatsi kamwe ku kandi, zikubaka icyari kugeza cyuzuye. Icyo cyari zubakisha iminwa mito yazo, kirinda amagi yazo kuribwa n'udusimba, ndetse n'imvura n'izuba ntibipfa kwinjira muri ubwo buturo bw'izo nyoni. Umurwayi umwe yamanitse akaboko ahakana ibyo mvuza, mbaza ukuntu inyoni zitagira akaboko na kamwe, zakubaka ubwo bugenge zikoresheje umunwa. Abandi bateze amatwi ngo bumvireho, nuko ndakomeza nti, buriya icyo cyari nticyubakwa n'umunwa gusa, ahubwo cyubakwa no kwizera iyo nyoni bifite. Nyuma y'uko kwizera iyo nyoni yongeraho kwihangana, ikihanganira ingendo nyinshi kuri iri kuva hariya mu giti kaza gutora ubwatsi bwumye hano ku butaka, ikajya kubaka icyari cyayo. Umusaruro ikura mu kwizera ndetse no kwihangana, nubwo bwugamo yugamishamo ibyana byayo ndetse nayo ubwayo ikugamamo. Nakomeje mbabwira ko no mu buzima tuba hari nk'ubw'izo nyoni, tuba tugomba kubaka ubwugamo tuzugamamo ibihe bigoye ndetse tukagira icyizere, akaba ari cyo kituyobora muri ibyo bihe byo kubaka ubwugamo bwacu, ndetse tukihanganira ibitugora muri iyo nzira. Wabyanga wabyemera, ibyago ntibizabura kuza. Wakwihisha mu nkuru zazanywe n'ibitabo byazanywe na ba Rugigana, igihe ntikizabura kukugenera ibikugoye. Nahawe ho gutangira kubaka icyari cyawe uzugamamo ibyo bihe n'ibiza. Abarwayi bamwe barabyumvisha, abandi babyumva nk'umugani bari gucirwa na sekuru wabo. Namaze kubabwira ibyo, nuko mbanyuramo ndigendera. Icyo nari nkeneye kwari ukuri kuri Sheja, byari bimpagije kumubona amerewe neza. Abarwayi nabo batangiye kugenda umwe kuri umwe, bamwe bagenda barambuye amaboko bashaka kwigana inyoni ngo nabo baguruke. Isheja nawe yagumye aho yicaye ari kwitegereza inyoni ziri kuririmba mu biti. Nageze imbere nkebutse inyuma, mbona Isheja asigaye yicaye ari wenyine. Gutera intambwe ikomeza byaranze, nuko nsubira inyuma musanga aho yicaye. Nageze kuri Sheja nsanga ari kureba mu giti adahumbye. Namukozeho mbona yabaye nk'igiti ntazi yari. Nibajije niba inkuru y'inyoni nari ndi kuganirira we n'abandi barwayi yigeza yumva. Biranyobera, nongeye kumukora arahindukira arandeba, nuko arambaza ati,
ese ndinde ndi gukora iki hano? Nahise menya ko isheja yongeye kurwara, yari ari kundeba akebaguza hirya no hino, arongera arambaza ati ese ndinde ndi gukora iki hano? Nabonaga ari kundeba nkagira ngo ninjye ari kubaza, nuko ndamusubiza nti witwa isheja, waje hano kuvurwa uburwayi ufite? Natunguwe no kumva akomeje kwivugisha abaza icyo kibazo nk'aho atari njye ari kubaza. Namuhagurukije nitonze mujyana mu biro byanjye, nanjye mpindura imyenda nambara imyenda y'abarwayi, kuko nari nabyisezeraniye nagombaga kunyura muri buri gice cyose cyo kurwara isheja yari arimo aho mu biro byanjye. Isheja yakomeje kureba adahumbya na gato, yibaza ati ese ndinde ndi gukora iki hano? Yakomeje kubyibaza, nanjye nkomeza kumureba nibaza uwo ari kubaza nkamubura. Namaze kwambara imyenda y'abarwayi, nanjye nicara imbere ntangira gusubiramo icyo kibazo ari kwibaza, nkavugira rimwe nawe twembi twibaza ati ese ndinde ndi gukora iki hano? Nasubiranyemo nawe icyo kibazo twembi turi gusigana, ariko kubera ntari guhumbya byo bikananira, narindi kwibaza umuntu isheje ari kureba adahumbya akamubaza icyo kibazo inshuro nyinshi, ariko uwo muntu ntamusubize. Njye n'isheja twagumye aho mu biro twibaza icyo kibazo. Sinari nshaka ko ahaguruka ngo asohoke agende yivugisha, kuko nanjye byari biri kumviramo kugenda nivugisha. Ibihe byanze kujya mu ruhande rwanjye, mbona isheja arahagurutse, nanjye ndamukurikira intambwe ku yindi nsubiramo ibyo isheja avuze, mfatanya nawe kwibaza nti ese ndinde ndi gukora iki hano? Nakurikiye isheja buri kayira kaho mu bitaro yanyuzemo, twembi twivugisha twibaza abo turibo ndetse n'impamvu turi aho. Wari umunsi wa kabiri isheja mpindura umurwayi urwaye uburwayi bwo mu mutwe, kandi ndi umuvuzi w'ubwo burwayi. Abantu bose batunyuzeho nagerageje kubirengagiza, bamwe bibaza ukuntu nanjye nafashwe, kandi mu kanya kashize nari ndi kuvura abantu. Bumvaga ndi kwibaza ikibazo isheja ari kwibaza bikabayobera. Njye n'isheja twakomeje kuzenguruka aho mu bitaro dusubiramo aho twanyuze, nuko nanjye nsa nk'ubuze ubwenge ntangira kugenda nari guhumbya na gato, nibaza nti ese ndinde ndi gukora iki hano? Sinari nzi umuntu isheja ari kubaza, ariko njyewe nari ndi kubona uwo ndi kubaza. Nari ndi kubona undi muntu udusuteye nkanjye neza mpagaze imbere ariwe ndi kubaza, gusa nategereza akansubiza nkaheba. Nari meze nk'umuntu uri kwireba mu ndorerwamo ukeneye ubusobanuro bw'uwo ndiwe ndetse n'impamvu ndi muri iyi si. Inzira nari ndi gukurikiramo isheja yari itangiye kugira ubusobanuro kuri njye. Nari ntangiye kubona iyi si itandukanye n'uko twebwe tuyizi. Njye n'isheja twakomeje kuzenguruka twibaza tuti ese ndinde ndi gukora iki hano? Abari bari kutubona bari bumiwe, bibaza ukuntu umuvuzi nkanjye mfashwe n'uburwayi. Irakiza nawe yumvishe iyo nkuru ahagarara mu dirishya ry'ibiro bye aratwitegereza, bamwe bagira agahinda kenshi abandi bakabiseka. Nyamara njyewe nari ndi mu nzira inganisha ku kubona umuti w'uburwayi bw'isheja.